None se umutwe wa umutwe mwani bose atarasi byo. Isi irashaje, isi iri kugana ku maherezo kubera ko ibyavuzwe biri kugenda bisohora gake gake, kuko kera ubundi ibi ntibyabagaho, byabaga ari n'urukozasoni, byabaga ari ibiteje isoni, aho umubyeyi ubyaye umwana ataryamanaga nawe, ariko ubu ngubu umubyeyi umwana abyaye bararyamana. Ni ishyano rero, aho abantu bakuru bataye umuco ndetse n'aho abana bato batagihabwa uburere. So reka mbareke mwirebere ino videwo, murebe uyu mukecuru w'imyaka za 50, hanyuma munarebe n'uyu mwana w'umuhungu w'imyaka 26 n'irindwi gutyo, mundebera aho isi igeze, mumbwire niba ibi bintu tubishyigikira cyangwa tudakwiye kubishyigikira. Ubundi turagana he? Komenti zanyu ni ingenzi cyane. Numara kureba ino videwo, gira icyo ubwira aba bantu, gira icyo uvuga kuri aba bantu. Ngaho ndebera nawe. Afite umunwa uriho agasukari. Uzokunda n'umuntu ungana mama wawe. Iyi nzobe na mama ntayo afite. Yego, mama we asaze Kigali. Inzobe na mama ntayo afite. Iyi nzobe na mama ntayo afite. Mama, jya ubasobanurira. Mama papa uzi imyaka afite. Ariko imyaka afite navukanye nawe. Jya afite imyaka nk'igihugu se. Igihugu ko ariyo kigira imyaka myinshi. Mbese papa uyu musore amukunda iki? Ndamukunda cyane, naryamye ndota nzabana n'umwana muto. Ngashaka kuzakwibira umubebe. Ngashaka ko dusomana. Yego ndarata. Isi igeze ku musozo. Ariko isi igeze ku musozo, urabona turi Babuloni. Ntabwo turi Babuloni. Iyi ni Sodoma na Gomora. Turi nk'abahembahemba. Urumva twebwe turi gusoma. Urabona azajya amugezayo. Nuko abantu babimbwa pe. Oya imbwa gute kandi afite umugore umubasha wa kintu. Umva twigire kuryama se. Umuntu arambeye kuko. Reka tubareke mujye kwiryamira. Twigendere. Bajya nkujyana. Twigendere. Ibyo bintu nashaka nagushukara. Shamaze iminsi nguhamagara ubone kwifata reka bari mu bice abangaba baraganira barimo baratereta. Cyagoye iki? Ibintu ni hatari, izo amafaranga ukunda yabuze. Yaburi he? Amafaranga yarabuze. Waje nkakurangira aho nkora. Barimo kugenda baganira. Abatipe bishigiye nabigera tukigira. Ngiye nkora akazi ko mu rugo. Nagatangiye nkanga numva kambangamiye pe. Ko mu rugo se? Ko mu rugo niko nkora. Uzabaze jewe. Abantu mwigeze niga nkuko ngo akazi ko mu rugo karutwa no kwiba. Akazi ko mu rugo karutwa no kwiba. Ubuse ntapfa kuramo nayo kwiyogoshesha ibyanwa ufite. Kwiyogoshesha iyi ni suna uraho utazi suna. Ngeze amahirwe. Uri gukuramo kanca. Ngeze amahirwe nkoze. Iyi ni suna. Nkora nanjye hano ku kaboko. Hano nta kibazo. Kubisetse. Nawe nkora hano n'undi. Nyine nyuze akaboko. Wahikora se. Oya, hano gakabye. Ese umwanya uravuga hano nyuza akaboko hano nanjye nkukoze gutya. Nyine nkuko ngukoze. Oya nyuza aho kano. Aka gafashe neza. Ese sinaje gukoza. Ariko urangurira akantu. Ese nakakugura ni wasiko basi atarasa. Ariko nyine ningiye nimbikora urangurira akantu. Ukunda tumeze gute? Ukunda puritasi, ukunda byeri, ukunda iki? Bakande bena. Ni bwishi bayita. Akantu ni kuvuga nako kunywa. Mwaraganira ikibazo. Ngewe numvaga ubwo rero ushizemo akantu ko kunywa. Ubwo ushizemo akantu ko kunywa. Ko kunywa ko rwose akantu ko kunywa erega je sureba bitewe nuko iyo ngubonye uzatuma boss anyirukana. Uvuza ko kunywa. Ubu nuvuza ko kunywa. Uzatuma boss anyirukana. Kuva uvuza ko kunywa rero. Ubundi ni wowe wanjye. Umwe nta amafaranga mfite ariko rero ntago nyasaka. None. Ibyo numva ko wambaye umukanda. Ipataro yanjye ibifashe. Ifasha wazamabwa ni bya bindi bambara ngo bya pocket. Pocket oya. Zimwe abasore bategasha. Abarimo umushumi. Abarimo umushumi. Akennye niyo mpamvu uri. Oya ntabwo ari ubukene. Ariko nese ako kantu. Ese umushumi ko bawuzirikisha inzara bashonje. Ako kantu ko kunywa se. Nyine nakubaje ibyo uhitamo. Urahitamo Prudence, urahitamo byeri, urahitamo fanta, urahitamo iki? Taza cyangwa uhabye wasanze kwa boss ntabwo ari iwanya. Byeri, fanta, Prudence. Hitamo sha ako kanyuma wenda. Prudence. Nk'inka ku kindi kugusomokanga. Je nubwo nize. Nubwo nize reka nkubwire, ntabwo Prudence ari umunwa. Prudence se ni umunwa. Mba nkwereka ahantu bihera kugira umuntu nyine bayirya gute, mbwira uko bayirya. Prudence harya wavuze Primus. Oya we, sinzi inzoga nk'iyo ariyo, sinzi icyo ukunda muri uhitamo ibyo ukunda, ariko wongereho nako. Icya mbere ni mitsingi. Yego. Hagakurikiraho Prudence. Hagakurikiraho ko ndi kuvuga Prudence, ko ndi kuvuga Prudence kanga bakaba. Ngana nakogosheje zina. Oya iyi bayita suna. Iyi bayita suna. Ubushaka kugira ngo ujye nkora kwita mugire ngo nagahinci ukoze hose. Oya nakozana urimo neza. Yagatangira kumenya. Umva se mwana. Sorry. Noneho. Vuga umfashe gutyo ukifata mu mutima utaza kurwariramo. Kugira ngo uza kurwara mu mutima wafata gutya. Kanisa. Wabyumvishe? Ariko mitsingi uri kuyibuka. Irimo nyine. Mitsingi uri kuyibuka cyane. Ndumva nishyuhije na fanta. Oya ndashyushye kuri ibyo byose. Ariko Prudence yancanze uri kuvuga. Kuri gutina kandi boss uratuma asanga utabonye ibyo ndi uri gusaba. Sasa kimenya amasaha ya boss atasa. Urabona nakoze urugendo 2:15 kandi zirenda kugera. Inde? Baturutse Nyamagabe sikwambwiye. Jewe se ngiye naturutse Rubavu. Oya. Wallahi ni Rubavu. Amuntu we Rubavu ufite indingana gutya. Bagira inda zigeze aha ngaha. Kare. Ubwo se waba urya ariya amafi ukanywa ariya amazi. Siporo se zibaza iki? Siporo zibaza iki? Ono waje n'amaguru. Avuye Gisenyi n'amaguru kugipaka kugeza. Kandi ngo ukoraho nawe ujye wiyongoza unkoreho. Ubu ngubu ndi kumva rero. Kore nkaha. Aho se? Aha ngaha. Ko agatima gatera. Ko horoshe. Ko horoshe. Yego. Iyi ni ishashi? Oya ntago ari. Oya ni ishashi irimo amazi. Oya ntago ari ishashi. Ni iki? Ibara ryita. Abarimo amazi n'umunyu. Uranyereka se? Harimo samborera zose. Samborera. Kumva amazi ndi kuva umuriro ndi gukubita. Rero uyu munsi wagenze neza. Okay. Ubu ngubu rero wumvisha akaremba nguririmbiye. Ndi kuva amazi ndi kuva umuriro uri gukubitira mu mabya. Samborera mama. Ko kandi nukumvisha aho ngaho ngiye kurongoroza bayo. None se ushaka gusezera se mwana? Oya ntabwo ndi kugusezera. Utarangurura mitsingi yanjye na Prudence ni n'ubundi urugendo. Ni mu nzu se cyangwa ni hanze? Aho uri bushake none se ko ari wowe nasuye wansuye. Nzagenda umfashe nyine. Nta kibazo. Wakatinze. Action. Niba wansuye abandi buri gutega amatwi nibande ko ariyo yayo. Nta ubwenge mvuga umfasha nkuko gutya nkuko bashire ndagukunda pe. Ku mutima ni kuva kare kose gutabivuze. Urugendo mba nakoze. Ushaka. Ni ukubera wowe. Ushaka umukunzi. Ni ukubera oya ni wowe ndagukunda pe. Nase ndi umukunzi nyine. Ntabwo urenze n'umukunzi. Rega waraboze muri iki gihe nugira umuntu ukunda. Reba se uri umutwe wanjye, uri ibirenge byanjye, uri mu kikopa yanjye, uri igikweto uzajya nkandagira niba ndi ikirenge cyangwa niba ndi mu kikopa ngo ndebye kunyara n'inka. None se utagira ikirenge wagenda? Ariko mfite umutwe twarebana. None se umutwe wa umutwe uri mwani bose atarasi byo. Shafite umunwa uri agasukari. Noneho ngimara kugusoma ibintu by'ibinyugunyugu biraza. Uziko muri kuri kamera. Murasomana imbere ya kamera. Suni zinombe zo zivuye. Reka rankubwire wa munyamakuru. Nta muntu wabantumye dore barabanyeje n'igihe cyose. Rebera sheri. Ubihorere. Reka rankubwire. Umva se umva nyine niba tugize ibyago katubona. Mbabure ntuzaneze boss. Kuko hano mu mazu umwaka ni mu kazi ko mu rugo. Murasomana kuri kamera. Burya dore nk'ubu ngubu nese ubundi ibyo birakureba mwana. Ubundi kuki ushinzwe mu bunza za kamera nyuma y'abana igisa. Uyu niwe boss wawe se? Ndika ntago ari ikibyini bya bizerezi by'ibinyamakuru byana bitari nkora abantu babi bibire mu rukundo ukabona aho uhagaze birahari. Uyu ni umunyamakuru. Ubu ugiye kuzavuga ngo ngo wasanze nakuburaga. Oya reka buretse gatoya. Buretse gatoya. Nesani wawe ninjye ni wowe utanga nebaha. Buretse gatoya. Ubu nurangura nanjye ndagukunda. Nubundi tuzabyereka isi. Yego. Ni umunyamakuru. Iki kigabo kireshya n'urusaha. Tuzagaragara kuri televiziyo. Cyane. Ubu ngubu biraca kuri televiziyo. Tuzabigenza gute buriya boss nanyirukana umenye ko uzanjyana iwawe. Bizaca kuri televiziyo. Bizaca kuri televiziyo. Ubu se urishimye. Ni sheri wanjye. Tuzaca kuri televiziyo. Wonta kumuriraho hiti. Urafite? Tuzaca kuri televiziyo. Ubundi umuntu ukunda turaca kuri televiziyo. Umva se shuri. Ubundi umuntu waje gusura. Umva se ubundi umuntu waje gusura muzi. Si wowe shere wanjye se. Ndi shere ariko umenye ko ari n'umusitari wa mwana utazatazagira. Wowe kamwita umwana igihe tutarahuza. Batangiye kunyita umwana. Wabyara urugero nagira ngo yumve aze kuvuga imyaka ye. Yego utavuze umwana ntabwo aza kuvuga imyaka ye we. Akwamagana namubyaye mahapa byuteta n'umuntu ubyaye. Nagira ngo numve byo uvuga kapu. Umuntu w'ubwanwa bungana gutyo wibagiwe no kwiyogoshesha n'umwana. Uzibicara mpagaze ubu ngubu. Uzibicara mpagaze. Urimo urasomana n'umwana koko? Dore ntabwo ari umwana, uyu ni umuntu w'umugabo, nta mwana umera umwana n'uwo ufite mu nda yawe muhu. Urumva? Umwana ari mu nda yawe. Wavuze ko utari umwana. Uyu guse ni mukuru ko tungana. Nta soni ufite zo gukunda n'umuntu ungana na mama wawe. Iyi nzobe na mama ntayo afite. Yego mama we asaze Kigali. Inzobe na mama ntayo afite. Iyi nzobe na mama ntayo afite. Mama jya ubasobanurira. Mama papa uzi imyaka afite. Ariko imyaka afite navukanye nawe. Jya afite imyaka nk'iyigihugu se. Igihugu ko ariyo kigira imyaka myinshi. Mbese papa uyu musore amukunda iki? Ndamukunda cyane, naryamye ndota nzabana n'umwana muto. Ngaho nyumvira arongera agisa ndarota. Erega ntago we bundi uracyafite umuco wo mu cyaro. Ntago kuvuga umwana ari uruhinja bavuga. Ntago kuvuga umwana ari kwangura umwana muto. Umwana nkunda umwana ndya. Umwana ndya. Iyo ndirimbo niyizi. Ni umwana mwiza. Umwana ndya. Samura nyene. Umwe murasoma, umwe murasoma na. Iyo bavuga umwana abana mbunda abana babita ba bebe. Rero na kuvuga ngo uri umwana uri yangira umupape wanjye. No nubwo nangira umwana wanjye. Wewe mvuga ngo uri umwana nangira umwana wanjye. Twatamurana mwana wanjye. Nangira umwicarire. Byatanje mwana sana. Ashi no munyamakuru rero nawe agira umunwa. Musobanurire we. Kimusobanurira ariko. Banza ndebe neza. Umubwire icyo nkondira. Ubu ntabwo ureba ukuntu asa. Mubwire ko mfite nyashi, mubwire ko nambara neza nkaberwa, kimusobanurire sheri. Tujye kwicara. Tujye kwicara yitubangamira n'umugabo. Shabyihorere nta mwobo utazamurira isuka. Buriya urimo ntabyo. Oya. Ngo nta musheri utakunda undi. Ntabwo aribyo navugaga. Ntuzongere kuba. Baravuze ngo nubwo ushaje ngo ntabwo tutazapfa ubusa. Yawuzanye umwana none mpfa akantu mvuze. None se utangiye kuvuga umwobo ujya urabona njye vuga ngo nta musheri nta muntu utakundana n'uwundi. N'uduhinja tuvuka tugirana gutya ngo ni yambu yari turi mu bitaro tugende. Zikeya agira. Agira keya cyane. Ntago yandeka n'uburyo mba namuhaye agaciro. Kandi undi muntu ugeze ko ubu nta soni ufite abantu ko bari buze ariko uzi gutereta umuntu utagusaba amafaranga. Isoni ni wowe urifite wagiye gukunda umuntu akagukatira. Udukobwa tw'ibisi urakavugisha agahita akubwira ngo ngurira mega ngurira megabyte. Yego rango ngura ya nkweto ifungiye mu ntege. Ntago uzi imyaka iri muri gereza wowe ntayo uzi. None pampe n'ubuntu. Ntabwo ngiye nangirwa ubuntu. Ikibazo cyawe. Uyu muntu nawe uyu muntu aje gutera. Kujyaho nakamahuguje kunsenye we nakumva. Yaje gutera. Ntago nta mafaranga nta mwaka. Urukundo ntago rugurwa. Urukundo ntago ruhingwa. Urukundo ntirusarurwa. Urukundo ruba muri twebwe. Jye nawe. Turarwuhira by the way. Turarwuhira by the way. Jye nawe. Turarwuhira ngo. Ariko uyu munyamakuru isi ariko igeze habi. Sheru bicara heza. Umuntu utareba neza ngo atereta gute. None se nk'ubu ngubu koko mama pampe kushaje wandavura. Kushaje wandavura. Wa munyamakuru we ko wajya wabanereje ko mwantaye. Kushaje wanduranya. Ko wagira ngo ari wabanereje. Kushaje wanduranya. Nakubwiye nti ntago shaje sindi igihugu. Wavutse umuntu wese sogokuru yavutse asanga ari mu gihugu, sokuru avuka asanga ari mu gihugu, ikintu cyose cyaremwe kiba mu gihugu. Ngiye shaje gute? Kuri kunana uyu musore ubyaye. Biyora no munwa bo barye. Bababuze uyu musore ubyaye. Bakaza kuzidushakaho. Mwakunya mugasoma nubu. Mwongere rimwe ryonyine. Njye mfite amatsiko pe. Mwongere rimwe ryonyine. Gusomana turabyemera. Rimwe ryonyine. Ariko ubundi uyashaka iki? Ko musomana byonyine, ko musomana. Kugira ngo kugira se ngo yaje waje kubitwigiraho. Ntabyo waruzi tubikwigisha. Uko abantu bakunda. Yego. Musomane turebe. Bakundana ibice byose bashaka. Musomane turebe. Musomane turebe. Musomane turebe. Umugara ashaka kuzakwibira umubebe. Ngashaka ko dusomana. Yego ndarata. Isi igeze ku musozo. Ariko isi igeze ku musozo urabona turi Babuloni. Ntabwo turi Babuloni. Iyi ni Sodoma na Gomora. Turi nk'abahemba. Urumva twebwe turi gusoma ongera kwihanagura. Wapa ntabwo wiboroshe. Ndi gukora ku bwanwa. Siko ngusoma ndi gukora ku ndi kwiyumva. Ntabwo wiboroshe. Nongera kubona wihanaguye. Buriya reka nkwereke. Iyo umuntu w'umusore cyangwa umugabo akoze akantu kakamushimisha cyangwa se ari kurya ahita yanagura iminwa ntabwo uri proud ari kurya ibiryo ari kurya ibiryo akumva biraryoshye ari kunywa agacupa akumva kararyoshye noneho by'umwihariko agasoma sheri wakunda akumva biraryoshye ahita akora ku bwanwa ugafiringa nka gutya urani byabona ngo ndi gukora ntabwo uri proud ye mama papa mushobora gusohokana ubu wamusobanuriye mama mbese ubu ngubu ntabwo turi kuri televiziyo. Yego. None se uyu twasohokana twahekana usobamuye kukamushobora. Usobamuye kukamushobora. Muheke turebe. Oya ntabwo nawe. Ariko ashaka ntamuheka akunda. Ntamuheka mu mugongo. Yewe none se ubundi nushaka umugabo ujya ushaka uzabasha guterura. Hari igihe wagira ikibazo akarwara, hari igihe wagira ikibazo mbere zikabura icyiza uramwijyanira. Namuhekuye. Uyu niyo mpamvu ashatse ibiro bike. Ariko rero ubwo agiye kubyibuha. Ubu ni umugabo wakangahoshe. Jewe urumva? Nese murabana? Ntabwo turi abana ariko turi hafi. Ariko ageza kuri ari wawe. Ntabwo yari yazi ubu dutangiye kubijya niyo mpamvu ndi kumusamagura cyane. Abana ngo atahane ubunyunyuzi. Abana bawe si ubu babifashe bate? Imana iby'abana ntukambaze birabareba. Bo nibakuze nabo baziganiriza ibyabo. Na ubu se wowe gukundana n'umuntu ufite abana. By'abana ni ibiki? Ubu mu mukecuru gutya. None ubundi by'abana ninde bakubwiye kubizana aha ngaha? Ko ariyo yamwivanga. Ufata abantu bikundanya akazanamo abana bagutumye abana hano uri mwibarura by'uruhu. Mwijyanye n'ebi neza ariko mwege gusigamo umwanya. Cyangwa urakiyanagura umuntu. Ariko buriya ikibazo yarimo ari ikibazo ari gukunda kubaza ngo mbese ngo nagukundiye iki? Yes, yegora wakimusobanuriye. Wanakimubwiye ariko mbwiye ko mama we nanze bafite isa gutya. Buriya wamukundiye inzobe ikizakubwira urukundo rwa nyarwo. Mvase mwambwiye ko wankundiye kumvisha mfite n'umuntu uryoshye. Umuntu wanjye wumvise utaryoshye araryoshye. Araryoshye. No ntabwo agorana. Ariko ntabwo ngorana mu biki. Vavu. Ntabwo agorana. Wese ubwa kabiri. Mbese mama papa uyu musore mwahuye mute? Umusore erega burya abakozi bo mu rugo tubatwara bwo. Abantu bagenda baraza kurwa hari nk'ahantu nk'abashyitsi baza mu rugo baba babatekeye barya ibiryo bakumva biryoshye. Akavuga ati cariya mukozi wazi guteka ati cyangwa bakongera ati ya mukozi afite uyu musore nawe yakoraga mu rugo se ntabwo akora mu rugo sinabwiye ko ari uwanyamagabe. Yego. Mwahuye mute rero? Uyu nguyu niwe wabaje gusura bosi. Yego. Noneho nibo bamumbwiye buriya. Bagwaye pasi. Abyataje gapasi burya. Babonye ushaje nta rugo baravuga batega. Ako kantu ko gusaza niko kabi. Ase mama papa tutabeshye ufite nk'imyaka ingahe? Ufite nk'imyaka ingahe tutabeshye? Ni wowe undambagiza cyangwa ni mubwire ko washaje nyina. Urumva? Ni wowe undambagiza cyane no mushari turi kumwe. Ko numva ari ufite ikibazo. Imyaka urayimbaza so uzasezeranya mu rukiko. Si wowe uzanyambika ivara. Ariko ubone ko ari inkwira. Ubundi azi umuntu ushaje. Ni umwuzukuru wawe. Ese umusa harya witwa ngo iki? Mu buzukuru banjye urimo. Je nitwa Olivier. Olivier. Olivier ubu ntabwo uri buze kugira isoni wenda abantu bashobora kukubwira nabi bakagutuka bati washatse umuntu ukuruta cyane. Babwire basubiza uko ubyumva nawe nk'intega yanjye. Yewe se. Abo bantu ntabwo baba bazi urukundo. Ariko buriya uzahita ubabwira uti nimugira amahirwe mugakunda nkanjye mukabona umugore mwiza nka Masanya na Pamela niko nitwa ntabwo waronse maso y'inyana Pamela oya ni maso y'inyana ayo maso yawe nta niyo tuma njyewe na ka Pamela ko gashyireho muramu wanjye aherutse kugusha ishyano Pamela muramu wanjye aherutse kugusha ishyano Pamela se. Muramu wanjye nyine, Oya. umugabo wa murumuna Uretse iryo wanjye. zina Pamela uvuze. Uretse ujya kuryibazaho, niba wumva atari iryanjye, ujya uzashaka ahandi. Abonye ngo utari kwiye. Oya, ni uko ejo Oya, hari atari ahantu iryanjye nanyuze, se. hari ahantu nanyuze Nyabugogo, numva umuntu ari kutubaza ngo muragura ni twari utuntu turi mu ibase, niba ari po Si ni usanze- Pamela ni Usanze oya, Pamela ntabwo ari imbuto, ni izina ryanjye. Ndimo ndakubwira, njyewe mfite murumuna wanjye nawe witwa Pamela nyine. Murumuna wawe? Umugore wa The Ben, urumva? Umuntu aherutse The Ben kwiyongoza. umuhanzi se? Nibyo mvuga ngo hari abantu batagira isoni. Urumva? Wowe undi uririmba ngo inkoni ya Mose irazunguruka, ariwe ngo arapositinga ngo rwose ngo ngewe ngo nakundaga Pamela cyane, ngo noneho ngo n'amafoto ye ngo nkumva mukunda, nazabana nawe. Ni wowe yavugaga se? Uyu ni uwo murumuna wanjye wundi witwa Pamela kwa The Ben wakira. Okay, none ubwo ubu ngubu chéri wanjye atagira isoni. Ngo rwose ngo yaramukundaga, ngo none ngo n'amafoto ngo ngiye ngo kuba nyasibye, ngo nanamuboroke, ngo muri uno mwaka. Niho mbivuze, umuntu yarabyaye, umuntu yarongoye areba, umuntu yahitinze areba. Uyu mwaka nibwo yatinyutse kuvuga ngo yaramukundaga, atuma muramu wanjye agahinda kamwica. Ubu nanjye kumwiyama rwose, nubwo ari muhanzi nawe yihangane, Oya, nzajya ndirimba izanjye. yari ari Ntabwo ngiye gutinyuka Mbese muramu papa, wanjye uyu ngo musore hasi. mukundana se, mufite uyu musore mukundana, uyu musore mukundana mufite iyihe gahunda? Gahunda, urashaka gahunda yo ku buriri se, gahunda yo kubaka urugo, gahunda yo guhinga? Ndabizi se gahunda Gahunda yo mufitanye. gukora iki? Ko numva ushaka kumenya iby'urugo rwacu Oya, cyane. sinzi gahunda mufitanye. Mbese waje kumenya Gahunda gahunda dufitanye, dufitanye? urumva, ni ukuba umugore wanjye ngaba umugabo we. Yego. Se. Ariko byo gutera, nta bukwe muzakora? Eh? Nta bukwe Ese muzakora? urabona dukeneye Oya, ibyo ngibyo amafaranga dukorera, tuzabukora. Ntabwo dukorera amabuye bayida, urumva? Tujya mu bwiza uko duterura kandi Oya, tube turetse kubitangaza. Ntabwo twabitangaza nonaha. Uragira Ariko ngo uzi ubukwe yuko- babwice se? Umva se, banabwica bakanuye amaso. Ni ukwitonda rero. Barasaze. Njyewe icyo ugomba kumenya ni uko ari umugore wanjye, N'undi azaba umugore akabimenya. wanjye, nanjye nkaba umugabo we. Iby'ubukwe cyangwa uko tuzasangana, mwana. ibyo ntabwo bikureba. Hasi wakira. Arakaraze tute, umva se ubu Ubwo se ni ngubu ugukaraga cyangwa ni ukubura kwiyogoshesha? Ntabwo yayabura, nanjye nakwemera ngakoma, nanjye ngo abagabo nk'urukiko. Ariko uyu ni uwa kangahe ugiye gushaka? Iby'akagayo w'ibimbasi abandi ntiyahuze. Bakwa nawe rero, ako kantu uba ntabwo ari ukunda abagabo, kandi ngenda uri umugabo. Oya, ni uriya munyamakuru w'umunyamuntu None se uri ntabwo nyine kunteranya nawe. Ntabwo nyine ubyumva. Oya, ndavuze ni njyewe nkunda umugabo nk'urukiko. Oya, ukunda abagabo. Wirakarasho, wirakara, nari mbivuze nabi. Ukunda None mbabarira. Ukunda Hari abagabo. ukuntu burya Akunda ururimi- ngo abagabo. hari ukuntu ururimi Urumva rucika. uzamushobora? Nta wundi nzashyiraho humura. Ukunda abagabo, ukunda umugabo. Nkunda umugabo nk'urukiko. Uwe mugabo? Uyu nguyu. Yewe. Wari ubirakariyemo. Wari uvuze abagabo. Ugeze ngo hazajya haza benshi mu rugo. Kandi ukunda abagabo, ari byo wari uvuze. Oya, ntabwo nzongera poko, narabakundaga ndi mwitoranya, none nakubonye. Wamaze guhitamo. Uyu musore ni icyo atandukaniyeho n'abandi mwagiye Oya, mushakana? ukuntu aseka neza. Eh? Oya, ukuntu aseka neza. Uyu musore wahisemo atandukaniye n'abandi bose mwagiye muhura? Abantu batandukaniye ni henshi henshi cyane. Nka bitatu. Nka bitatu. Uyu musore aracyari umusore mutoya. Afite imbaraga, afite imyuka. Akanyogoto. Akanyageje. Akanyogoto. Urumva? Araterura agatura hasi. Urumva? Yee. Yego, ndakumva. Arakanda kumva harimo Ndaterura. akantu kanda mu mugongo, mu nda we. Ubwo uracyatubwira ibintu bitatu arusha abandi. Ubwo ndacyabwira ikindi kintu, iyo dusohokanye, wenda nk'uko yaje kunsura, bosi yaragiye nka muri Amerika. Urumva? Hari igihe ajya, iyo bosi wa hano yari inshuti n'Agasuku, kandi Gasuku nawe ndamushuje, ni iji yacu. Amenye ko narangwa azantwerere. Icya kabiri rero umukundira? Icya kabiri rero se ntakivuga? Cya gatatu. Icya mbere wakivuze. Icya kabiri, iyo dusohokanye numva ari sawa, icyo ni icya kabiri. Ikindi, mu buriri turaryama tukareshya. Hari ikintu ushaka? Hari ikindi kintu uri gushaka? Oya, nta kindi, ibindi byaba ari ukugorana pe. Ko muri arimo kwayura se, ntiwamugaburiye? Nawe ureba ko Kuryama tukaresha. urayuye. Urayuye, ntibakubeshye. Arayuye pe, nk'umukasi. Wibagiwe sheri naguze kuri imbere y'Abanyarwanda, wowe urasama wowe. Byari oh, ngo turaryama tukaresha. Ajya haguruka turebe. Oya ntabwo tuvuga mu buriri. Ntituryame. Turyame. Najya ngweka jyamo hano mubereke uburyo nzajya ngweka twagize. Oya ntabwo ari jyamo hano. Ariko jyamo hano sheri. Turesha abahinyamaguru. Turesha abahinyamaguru. Jyamo hano ngweke. Amaye nka da. Jyamo hano. Pakutasi. Ya pocket. Urabona azajya mugezayo. Nuko abantu babimbwa pe. Oya sabaye imbwa gute kandi afite umugore umubasha wa kintu. Umva twigire kuryama se. Umuntu arambeye kuko. Reka tubareke mujye kwiryamira. Twigendere. Bajya nkujyana. Twigendere. Ibyo bintu nashaka nagushukara. Oya papa. Mwakoze kutuganiriza. Ko tugerayo. Twigendere sheri. Tata we. Bye bye. Yeah bye bye. Mwakoze kutukurikirana kwa natwe reka dusubire ubutaha. Bye bye. Ubu ndagiye sheri wagera arwaye. Rwose. Rwose.